Uyu aza gushaka indi agenda, aza gushaka indi agenda ya 2006, arebe uko byagenze kugera hano. Hey! Agenda iya 2005, iya 2006, ubu niyo irimo inkuru yakurikiye. Ese bamwemereye urukundo cya ako kanya? Ataradusomera inkuru ngo twirebere inkuru, Kagabo yagakanguye. Do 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 do. Hey! Kagabo kava muginga we, buke byarajaguye kuri uyu munsi. Ntabwo kiri wa mukire wa kera wari utuje, byaje kujagura. Jya ku Kagabo. Hey! Jya kuri afande, arakubita. Meze bite? Ye vuna vuna do mutwe mutwe. Kagabo karwana nk'inkende kihuse, byarashaguye nyine, arwana nk'umusazi, nta mibare irimo, ntabwo abitekerezaho nyine, ni ugukubita. Hey! Fata umupolisi, araniga, iki ni icyaha. Ajya ku mupolisi, umupolisi ufite utunyenyeri nka tungaye ku rutugu tumumurikira, wabona ari na rimatango rimatango rimatango. Hey! Yo ngaho fata igiti kakoze umubiri. Akagabo karu kubita nko gukubita ku cyuma. Ndapfuye, ndapfuye, rimatango wabo uretse fata ijosi depoza hano ye. Hey! Utwe kuri sima vandi. Hey! Ye uyu ndamwica bayo aturore. Ataramukubita hari icyasonnye. Wibuke buri nyuma y'iminota 15 hari igisona. Umugabo yarahindutse, ntiwamenya ko ari wa mukiri witonda. Hello, sir. Muraho nyakubahwa. I'm your manager, Ninjye manager wawe. Pankaj Shroff. Banyita Pankaj Shroff, kampani iracyakora. Ba manager bakurikirana imirimo, we yibereye mu rugo. Sanjay, Bite Sanjay na muganga we? Dr. Paston Wadia. Ninjye muganga we. Baba baza kumusuzuma, amafaranga arakinjira kuri konti, ariko wararwaye. रात को बहुत देर तक जागते हो। Bakurikirana imitungo ye. मैं एक ही बात बार बार बोलता हूँ। Nyakubahwa, kanone nkubwire. It's okay. Nimba udashaka kuza ku kazi nta kibazo, ariko basi jya kuba mu nzu yawe, apana kuba muri kano kazu kabi. Inzu yawe iracyahari, inzu nini. आपकी देखभाल के लिए एक nurse और driver. Ushakira umushoferi uzajya ugutwara, Sanjay. umuganga ukwitaho, ntabwo mbakeneye abo bose. Umugabo aracyari umukire, nuko atakijya ku kazi, ariko imitungo irakinjira. Telefone irasona, arebye ni ya reminder yashyize muri phone ye, kwa kundi muri telefone ushyiramo akantu kazakwibutsa uyu munsi niwe agomba kujya.